Bambwiye nibyo ra. Bakubwiye ngo iki se? Patrick ntabwo yiga. Ako se chéri, reka nkubaze, ubu ndi umugore mubi, eh? Ku buryo nafata umwana wanjye nabyaye, nagiriye ku gise, nkamutwita amezi 9, nkamukura mu ishuri? None se yarambeshye? Ko ubizi ko umwana wacu atatubeshye? None se Patrick yaba kubera icyo atiga? Ufite byibuze bagiye ku ishuri? Bagiyeyo. Baratsinda, amanota ni meza, bulletin zaraje. Bafite indangamanota, ariko ikibazo ni iki: Patrick kujya ku ishuri ni ukumuhatira. Patrick niwe wanze ishuri se? Ngo iki? Uzabaze ku ishuri ryabo. Hari n'igihe mba nzi ngo yagiye ku ishuri, ku ishuri teacher akampamagara ati: "Umwana ko atari kuza kwiga, ko atakiga, byagenze bite?" Kandi Patrick buri gitondo ava hano agiye kwiga. Reka muhamagare Claude tumubaze, si byo se? Hari ikibazo? Muhamagare, umubaze. Nshyiramo ya nimero, duhamagare Claude. Uriya mwana. Ubwo se nambwira uko atajya ku ishuri? Nyine nicyo kibazo cya Patrick. Ahubwo kubera icyo utamufata ngo umwicaze, umubaze impamvu atajyayo? Njye aransuzugura. Iyo muvugisha rimwe ngo ndakwiyamye, ngo mpa amahoro, ngo njyayo. Patrick se ariwe ubivuga? Hanyuma se Patrick niba atajya ku ishuri, ukamukoresha imirimo yose, kubera icyo wirukanye umukozi? Niba koko ninde ukora Urumva? ibintu bya hano? Habayeho ikibazo cy'umukozi, twumvikana. Uriya mukozi yahoraga kuri telefone, urumva, nta kintu akora. Reba ko ngizi nimero, reba ko navaga hano mu rugo, nagenda nkasanga kugira ngo mwirukane, naraje nsanga yicaranye n'umugabo hano mu nzu, mu cyumba. Umugabo? Nasanze yicaranye Uriya mwana n'umusore. ari kuzana umusore hano atari n'iwabo? Ndakubwiye ngo nanjye byarantunguye. Uzabaze Patrick, niwe uzabikubwira. Urumva, Patrick we yahoraga anambwira ati: "Mama, uyu mukozi," nkavuga ati: "N'iby'abana nyine," nkabiriho. Mbese Patrick ku ishuri ajyayo cyangwa ntabwo ajyayo? Nicyo gisubizo cyonyine. Ku ishuri, njye yava hano agiye ku ishuri, yazanye n'indangamanota, ariko no kujyayo ni ukumuhatiriza pe. Agira uniform se? Arazifite. Ngaho genda uzinyereke, uranababwire baze tuganire. Gusa ubu ni ngombwa yuko nzana ibimenyetso kugira ngo wemere ko Nyine umwana genda uzane uniform ya Patrick nyirebe, ko yambwiye ko nta uniform afite. Nababwire baze tuganire. Nyine babwire ntabwo byose. ukinyizera, ntabwo ukinyizera. Kuko kwizera ndakwiza kuri umugore Ntabwo n'ishati. ukinyizera. Kubera Sibyo? iki se? Kubera iki? Niba wowe ubwawe ushobora kumva ko umwana nabyaye natuma atiga. None se atunga uniform, akaba aba yambwiye ko atayifite? Uniform arazifite, nushaka umbwire na Ubundi se bulletin madamu, nziza. amafaranga yose mwohereza kugira ngo bagure iyi myenda, kuki nta myenda bagira? Ngo nta myenda bagira? Kuki nta myenda bagira? Bambara iki? Mbese iriya shati nabonye ko hano nari nzi ko nta mwenda wacitse uhaba. Iriya shati Patrick yambara iyo agiye kwahira. None se ubwo iyo yagiye kwahira bisobanura ko yambara imyenda Niwe yacitse? uyiyambika, akavuga ngo imyenda ye ngo iramuvuna kuyifura, ngo ntabwo yajyana kwahira ngo imyenda imeze kuriya. Warateje ibibazo byinshi. Ngaho RIB yaraguhamagaje uti si ushaka kuyitaho. Ngaho Patrick na uniform agira. Genda ubabwire bose baze twicare tuganire, bambwire ibibazo byose bahuriye hano mu rugo, muzane n'iyo uniform ya Patrick. Aho bigeze ndanabarambiwe mwese. Eh? Niba mugeze aho mutakinyizera, hanze nyizana. Yizane. Kananababwire baze. Babwire baze rwose. Aha ibyo nasanze hano ni akaga rwose. Ego mama, siko wari ungonze. Nase. Umva hano, hagarara hano, umva nkubwire. Genda uba uganira na siko hariya muri salon, urimo kunyumva? Ikindi, gatese ayo magambo yanyu, yego. Amagambo y'iki? Utugambo usigaye ugira, ishyuha ugira mu kanwa, uragira ikintu ubwira papa wawe kuri Patrick, gatenge ubwanjye nzakwicira narakubyaye. Tutari cyo. Genda uganire na papa wawe, ushake ibindi bintu umuganiriza, yego. Nta kibazo. Urarira mu kutawe ukavuga kuri Patrick. Ubu ngubu nta mikino, ntabwo ndi gukinana nawe. Namumbaza se? Umwe muri mwe azapfa. Namumbaza se? Kumukubaza, ushaka ibindi bintu umubwira. Nta kindi kintu wamubeshya, yego, nta kindi kintu wamubeshya. Genda ushake ibyo uganira nawe, sinzi aho uri bubikure, sinzi aho uri bubivane. Ikizima ni uko mbona muri mugenda mukaganira, kandi ntuvuge kuri Patrick. Namumbaza nyine ndamuvuga, kuko nyine ndubahiriza ibyo umbwiye. Ndabyubahiriza. Gatesi, Gatesi, Gatesi. Ese se mbwiye ko mbyubahiriza? Ihute, Patrick ari hariya mu gikari. Iyo ari mu gikari. Sawa. Se Patrick, kuba wicaye ahangaha wenyine bite? Kuko mba mbona wigunze. Kuvuga nkabizira, nkagira ngo nzajye nkora iki? Ariko akumiro kuko karagwira, ariko ibyo birakora, nta nubwo nshaka kubyitaho. Aka kanya nta nubwo ushaka kujya kuganira na siko. Ese ubundi wazaretse ubundi byose nkabivuga? Ibi icyo uvuga se ibi? Ibyo unkorera byose. Ngaho noneho uzabumbura uwo munwa, gusku uzawubumbure, no gupfa uzapfa. Ubona ishitambo gatanubwo wambaye, ubonye skwaje urabyimbye, mbese umutwe uwunganyije gutya, gusku uzabivuge, nibwo uzabona nyoko uwo ndi we, no kukwica nzakwica. Urimo ukora ikira? Ntacyo, nari ndimo ntunganya hariya mu gikari. Ibintu bimeze neza ariko? Bimeze neza, ni nyine ni uko. Ko siko maze mba mbona mutameze neza wowe na Patrick, ubundi bwira, mubayeho mute cyangwa mwari bayeho mute mbere yo kumva mu kazi? Ni ibisanzwe. Mama baha byose mukenera? Urebye. Oya, ndebye none se hari ikintu ataba cyangwa hari ikintu yabimye? Warambwiye ngo Patrick ngo ntabwo kandi yambwiye ngo ariga. Uko yakubwiye? Kandi mufite indangamanota, none se yaba yarazikuye? Mbese bundi kubeshya ntibibaho? Wabeshya se ukabeshya n'indangamanota, mwana wa? Kandi mbimubwiye mu kanya waba untonganya. Ureba icabari, reba icabari, nta nubwo wagenda ngo wambare umwenda muzima. Hariya nta myenda ihari nakuzaniye? Ingahe se wanzaniye? Nta myenda irimo hariya muri mare nakuzaniye ejo bundi, eh? Kwambwira nzaye nyambara se ngiye gusenga cyangwa ngiye ahandi hantu heza ngiye? Genda mu nzu, uri kunyumva? Kandi uce mu gikari, uri kunyumva? Genda ufate umupira wambare, uri kunyumva, muzima. Kandi siko nakubaza iyo shati uba wamba, mubwire ko ujyana kwahira, ko uba udashaka kujyana imyenda yawe kubera ko yandurika kurusha kuyifura. Uri kunyumva neza? Ndakumva. Uraramuka uvuze ikintu na kimwe mu bikubera hano, Patiri, ndakwica. Narakubyaye ariko ndakwica, ndakwiyice n'umurambo wawe ntawe uzamenya ko nawutaye. Uri kunyumva neza? Uranyica? Ngewe ubwanjye ngewe ndakwicira n'umurambo wawe ntawe umenya aho nawujugunye. Wowe wakuya mve mw'uru rugo, we waruvamo, kuko utugambo mugenda mubwira siko mba ntumva. Rero kugira ngo nduvemo, nageze kuri byinshi ndi hano, aho kugira ngo nduvemo we waruvamo, kandi uraruvamo uri intumbi. Ndajya kukujugunya ahantu ntuzamenya aho nagutaye. Ihute, genda, genda, ihute, ugenda ukuremo izo ncabari. Urimo kunyumva? Genda ukuremo izo ncabari, urebe umupira muri mare wambare, ugenda uganirizwa. Kandi uragira ikintu na kimwe uvuga, uraza kumbona. Ihute se, ihute. Nabyo birashoboka, ntawamenya. Bishoboka bite se? Nanjye ntabwo mbizi. Ubu ibintu byose mwambwiwe na Patrick, mama muri busubiremo ahare Uri muri bubivuge, cyangwa naho ubwo nimwe mwamubeshye kujya mu munyangisha? Izi ntabwo ari uniform, izo ntabwo ari uniform. Ariko se madamu? Wajya ntibakabubahe. Ntibakabubahe ngo nimurangiza. Mbese Patrick asigaye yambara ijipo? Zirebe zose, iza Gatesi n'iza Patrick. Ese ko nagute? Ah. Ese Ntibakabubahe. Patrick yambara ijipo? Pati wambara ijipo ra? Patrick yambara ijipo. Iyi ntabwo ari ikabutura ya Patrick, ntabwo ari iyo. Iyi ntabwo ari ishati ya Gatesi, iyi si ya Patrick. Ako kutizera mubikurahe? Ubona nirirwa mupfukamira ngirane nakubashye, hanyuma uri kubona ndi ikigoryi, eh? Ku buryo umfata nk'ikigoryi, nk'umuntu utuzuye. Ndi umuntu ufata umwana nkanga akajya kwiga. Izo ntabwo ari uniform, ni iki se? Ariko abagabo b'iki gihe mwabaye iki? Mwagiye murekera gukabya. Amavuriro yariye hehera. Wa mugabo, njya umbabarira sinkakubahe cyane ngo umfate nk'ikigoryi, nk'umuntu watoraguye iri umeze nk'aho wanoraguye, wangiriye impuhwe, ukumva yuko abana atari abanjye. Ntabwo ari abanjye, sinababyaye. Ese kuba ari abawe bisobanuye kumbwira gutyo? Abana ni abanjye, narabibyariye, amezi 9 narayabatwise. Unoze ubundi iyo uniform uyikuye ko nta uniform? None se ubundi uko avuga, uko abihakanye se Ziriya uniform ntabwo ari izawe? Si zari ziri muri mare se? Ntabwo ariho yagiye akazishyira? Ntabwo ariho nzikuye? Ntabwo ari izawe, eh? Ariko se madamu, uramuhora iki? Izi uniform uko mbona zikimeze uko naziguze, ubu yarazambaye. Kuzambara gusa, kuzambara gusa. Wumva ko ahubwo zitanatose. None se ziratose kandi? Yari yazifuze ngo azibike zimeze neza. Kandi bari mu gihe cyo kwiga, usibye ko uyu munsi ari muri weekend, ejo Nyine bazajya ku ishuri. yazifuze. None se ariko Uko nazo nari nabonye kandi naniriwe mu gikari. None se ubundi ubu ngubu ni ngombwa ko ibintu byose ugenda ubireba? Erega hano ni iwanjye. Ubibona. Nese ya Gate se wari uyizanye ngo imare iki? Byose ndagenda nterurira rimwe, ndaza. Gate, Patrick mujyana ku ishuri. Arabeshya. Wowe iki? Ariko mada, Urabeshya. ubu abana bose barakwanga ku buryo bari kukubeshyira kano kanya. Cyakoze Ariko mbasha ndumiwe. kumirwa. Ariko mada, None abo se bana uvugishije kuri tujyana ku ishuri? Nese ubundi ni itegeko ko bajyana? Sijya ku kigo kimwe. Ikibazo se nuko bajyana, cyangwa ikibazo nuko buri wese ajya kwiga? Bakabaye kuba bajyana ko biga ku kigo kimwe. Ntabwo itegeko ari uko bajyana. Dukwiye ko umwe yiga primaire undi akiga secondaire, ko bagomba kujyana. Nese nyine ikibazo nuko batajyana, cyangwa ikibazo nuko umwana atiga? Ni uko bavuga uko batiga. Reba iriya myenda yambaye, iriya myenda yambaye biba bimeze bite? Iyo myenda wayambaye bigenze bite, ko musanze hanze umbwira ko uvuye kwahira kandi? Kandi se nyine mfite, hari iyindi wanguriye? Patiri, nta yindi myenda ufite. Aba bana barasebanya, aba bana barasebanya, murasebanya pe. Iyo nza kuba ndi mukase wawe, byibura wari kuvuga ko ndi umugome. Iyo nza kuba ndi mukase. Mbese basonye ubwo yafite indi myenda akaba yambaye? Tugende mu cyumba ngiye nyikwereke, tugende nyikwereke ko ihari. Mada, ko mbona umbwira nabi abantu, ukababwira nabo ukabagira abasazi? Ay. Ubundi baza nasanze mu rugo. Ndabarambiwe mwese, ndabarambiwe aho bigeze. Uraturambiwe. Aho Nagusize uri bigeze. umurokore, si ukijya gusenga ngo inzoga usigaye unywa. Amafaranga wohereza yose usigaye. Wari wambona ngo inzoga wowe? Wari wambona? Ndetse abana bambeshye. Uzi ko abana ari kabuti, ariko ntabwo mukinkunda nka nyoko, mushaka undi nyoko. Ndetse Mushaka barakwanga undi ngo nyoko. Ese waba ukunda utagukunda? Mushaka mbakunde mbaheke? Igihe nabahetse kirahagije, nta kindi gihe cyo kubaheka mfite. Ariko baracyari abana, baracyakeneye uburere. Hanyuma mbaho uburere bungana gute abana bari kwitwara gutya? Iyo nza kuba ndi mukase byari bugende bite? Mwa bana mwe murahimbye. Turagukunda, ariko ikibazo cyane uko udashobotse. Murankunda. Ntabwo ushobotse pe. Urwo ni rwo rukundo munkunda? Mwana, Ntabwo mureke. ushobotse. Mureke, ariko ubwo aho utahindutse uri uwo gushogozanya n'abana. Nawe nyine reba abana. Reba Ni uko bababaye. Mu bigaragara naratinze, warabababaje bihagije. Usigaye unywa inzoga amadegasi, usigaye ujya uzana abandi bagabo. Abana uko twabyaranye kugira ngo bahe uburere, kano kanya usoje kubarera. Ibyo ni ibikizi, ibyo ni byo bikizi. Sura hasi n'ibindi uzabimenya. Ariko mada, wahindutse gute kanya? Narahindutse. Eh? Ku buryo Patrick umucecekesha, yambaye imyenda yacikaguritse, ukaba uri kumudefana. Ntabwo ari umwana nabyaye ariko. Nese kubera Umwicanyi umubyeyi nawe kuki umwana imbabazi aba ashaka kumurya. Ariko ni uwanjye, ni uwanjye, nguhe amafaranga. Genda umuragize, genda umuragize. Ahubwo se Nimba wumva ntari nyina, genda umuragize, tuzarebe yo kubona nyoko ugufata nk'uko nkufata. Nubwo yaba ari mubi gute, ntabwo yamera nkawe. Hey, ntabwo yamera nkanjye, ntiyamera nkanjye nyine, ntabwo yamera nkanjye kuko ntabwo yakubyaye. Nta soni, ubundi bibera aha nta n'ahandi hantu biba. Ceceka. Ni wowe ubaneza, ni wowe Ibyo bavuga se ubamenyereza. si ukuri? Ubwo Reka ubu uri bansuzume. kunyigaragariza. Wahereye ku uniform, ibyo ni ibiki? Uretse ubu Ibyo ni amagambo ari ibiki? kugusohoka mu kanwa sindi kuyo. Ceceka ibyo Ceceka. wahereye. Ariko ceceka iki? Hano ni iwanjye, si hehe? Si iwawe. Igihe uhereye ushogozanya n'abana banjye, ubabwira aho utari kugaragaza imico yawe n'uko witwara, sindi kubireba. Nta kibazo. Uzi ko wagira ngo usigaye Nta unywa kibazo. n'amatabi. Noneho reka nzinga imyenda yanjye ngende, abo bana bawe aribo bazakubera umugore, si cyo ushaka? Ntugire ikindi uvuga. Niba umwana ageze aho kukubwira ko aho kujya mubere nyoko cyangwa mubere nyina nk'uko uri kubyivugira byose, ubwo aho bataguhaze ni hehe? Eh? Niba bamaze kubona uko utababera mama wabo, aho uri umubyeyi mwiza ni aho ubaha buri kimwe cyose, ko nzi ko amafaranga yose nyabona nkayakoherereza, ariko wavuze icyanga cyakurenze. Ntavuga, ntavuga. Eh? Mwese ubwo icyo uvuga gifite ishingiro ni iki? Nagira ngo mbamenyeshe ko Umenyesha abandi se? Ndeba ninjye turi kuvugana. Murabyishyura. Uri kumenyesha abandi ibiki? Bishyura ibiki? Bishyura? Nyiramatwi yumva we. Genda ukingure uwo muntu uri gukomanga, uze tubisubiremo muvugana n'abana banjye. Ako se abo ngabo baba babyutse babyukira abantu, baba baramukira bakomanga abantu bifite ibibazo byabo mu ngo zabo. Atuka nawe utazira. None se nk'ubu babyutse bajyayo baza gukoma? Uko atari wowe se wabaye? Bakomangira abantu, nta soni. Banga, nta soni. Si bundi injira. Ubundi ubu mudakabije, igihe muba mwahereye mukomanga, ntabwo ubona ko hari hakinguye? Ase ko ubyutse uvuga nabi, byakugendekeye gute? Uragenzwa n'iki? Nawe nkuzaniye ubutumwa bwawe hano bari bampaye ngo ngushyikirize. Ninde se urwaye? Mbukorera mu buyobozi. Ngaho ihute, ntiwasohoje se, sohoka. Ariko se ubu ngubu uteye ushaka kuvuga nabi cyane? Wagiye ukagenda n'ibikugenza ahangaha, ntabwo amagambo Se. Ubundi ibi ngibi byo ni ibiki? Ubutumire bw'ubukwe ni ibiki? Sinjya mbura ibinesha umutwe. Kuri Nadia turabamenyesha ko mugomba kwitaba urwego rw'ubugenzacyaha ku itariki 11 z'ukwa 5 2025. Ibi nabyo ni ibintu. Have wiruca ibyo ni ibiki? Sishe ntabwo ari ngombwa yuko ubireba. None se ni ibiki bigutesha umutwe n'ibi? Zana ariko. Urumva ni ababa barimo no kunesha umutwe. Ese biba bije mu rugo? Ese nundi mugabo sikwandikiye? Zana ndebe. Ese ushaka kubireka? Reka tubireke. Madazana. Nawe utangiye kunsaza, nawe uri gutuma ngira stress. Mbese ushaka kururebaho? Mbese urarucira iki? Muretse. Ako se ntabwo ari ngombwa kurusoma. Muretse ho gato. Akambiteranye neza ndebe byari byo. Madamu wakoze iki gituma ubuyobozi bugutuma ibyangombwa byose wakoresheje ku mwana wanjye? Njye se ndabizi nyine, nanjye ntabwo mbizi. Ko numva icyo kubwira ari kera se? Njye ntabwo nzajyayo. Ndavuze ngo genda noneho icyo wambara tugende. Waba ari wowe ujyayo wenyine. Banditseho nde? Nyine ndaguherekeza njye kumva amafuti wakoze. None se wese uri umugabo wanjye. Mvuze gute? Wowe ngambwira icyo wakoze, ngambwira icyo wakoze. Wakoze iki? Njye no mu nda harimo no kundya. Hari kukurya wabaye iki? Njye ntabwo njye mu nda. Wabaye iki nyine? Ntabwo meze neza. Hari ikibazo ufitanye n'ubuyobozi se? Njye nta kibazo dufitanye. Hari icyo wikeka? Aha tugende wambare. Tugende wambare. Ndagukubita ibyo abana bose bavuze ni insanga ari ukuri. Nyine wowe jyayo. Ndavuze ngo cana wambare tugende. None se ubundi ntabwo twasezeranye waba ari wo kujya? Si tugiye kujyana, ntabwo uregenda nyine ko ntabwo wambwiza ukuri ko niba rugiye kubica. Niba ari kubimbwira? Njye mu nda hari kundi. Ca ahangaha. Sawa sawa. Okay, kanakira abandi sawa turavugana. Sawa. Injira. Aramutse. Aramutse neza. Yego yego. Aramutse neza. Amakuru ni meza. Tubafashe iki? Twabonye convocation muhamagaza umufasha wanjye. Twari twitebye kugira turebe ikibazo gihari. Ikibazo kimeze gute? Mwana duhamagaje rero mutubwira ko tugomba kwiga. Okay. Yego. Sorry gato. Kansoze kwakira abantu ndakuvugisha. Wowe se wambyara? Ubundi wamviriye mu rugo ukagenda. Wamviriye mu rugo ukagenda. Zibura ko byapfa ko mu mutuzo n'amahoro. Nguheke. Yagirayo. Se nkibi ngibi ubundi ndabigenzane noneho. Mba nta kindi kintu urasohoka cyangwa uraguma hano. Ibintu ni bibiri. Nakubwiye ngo urambira mu rugo umba agahenge mu mutwe wanjye no mu mutima. Kumbona se madamu mbona atameze neza. Ari kure cyane. Ameze neza ariko arahari. Yemeze neza.